Ongiye kwiruga abakunzi ba BTN TV ni wa mwanya twariye ikiganiro menya guteka aho twigira hamwe uburyo ushobora gutegura amafunguro agiye atandukanye. Uyu munsi rero twongeye twasuye rya shuri ryigisha uburyo ushobora gutegura cyangwa se guteka amafunguro. Uyu munsi turarebera hamwe uburyo ushobora gutegura amasambusa. Ese amasambusa urayakora ute? Urayazinga gute kugira ngo azazane ya forme? Ese birafata igihe kingana iki? Ibyo byose nibyo tugiye kurebera hamwe uyu munsi. Turimo turarwa imirire mibi. Nawe ushobora kuba wakitekera mu rugo utiriwe ujya kugura isambusa, ushobora kuba ukuye hanze, ntuzi ngo yakozwe nande, ntuzi ngo yakozwe n'ibiki, ushobora kuba wabyikorera mu rugo. Uyu munsi rero nucikwe turabasha kubana nawe, turahera ku itangiriro ry'uko ushobora gutangira uyitegura, ese urakoresha ibiki, ndetse kugeza n'igihe ugiye kuba wayarura ukaba ushobora kuba wayirya. Uri kumwe nanjye umufasha Fabiola, nujye kure ya televiziyo yawe. Eu vou te encher. Noneho mwatangira mudusobanurira, ese uru rupapuro rukoze gute, rurimo iki, mwakoresheje iki? Urupapuro rukozwe n'amazi, farine yakunyu gakeya, ibyo urabivanga ukabihuza. Twapimye irobo y'ifarini. Yego. Irobo y'ifarini ivamo isambusa 20. Iyo umaze gukora impapuro, iyo umaze kubona pate, ukata amabeye, havamo amabeye 5. Ya amabeye 5 niyo tugenda duhuza, imwe tuyigereka hejuru y'iyindi. Hagati y'urupa ya beye imwe n'iyindi, ko twagiye dukora utuziga dutoya, ushyiramo amavuta kugira ngo itaza gufatana n'iyo hasi. Niyo mpamvu rero byabaye gutya. Ubu zose turaza kugenda tubabura, tuzivaniraho icyarimwe, twubura tuvanaho rumwe, twongera tukubura tuvanaho urundi. Ni ukuvuga ngo ubu ngubu rumwe ruravaho, rumwe ruvuyeho, haba hasigaye izindi zo munsi,
nazo mukanya ukugenda uvana urumwe ugenda ukuraho n'urundi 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 uzishoreranye hanyuma se ushobora gushyiraho biye zirenga 20 cyangwa se 10 nta kibazo birashya neza wenda nko kugeza nko ku 8 nizo zivaho neza zitagiye zisigaramo hagati zimwe ngo zigende zicika 8 zivaho ziringaniye neza bifata nk'iminota ingahe kugira ngo iyo biye imere neza ubundi nk'abanyeshuri iyo bamaze kubimenyera iminota mikeya cyane kuko gusunika kukarambura ni iminota nk'ibiri iminota ibiri kabiye akaba kabonetse iyindi ibiri akandi kabonetse nk'abari kwiga ariko nk'ubisanzwe bimenyerewe kubikora ni ukwihuta akora nko mu minota ibiri abarambuye nka 2 kuturambura no nko mu yindi 5 bikaba bifatanye no kugira ngo abamaze kuzigerekeranya kuko ibi ni ibintu byihuta cyane iyo umuntu amaze kubimenyera bisaba ariko umuriro mwinshi umuriro iyo ubaye mwinshi zirababuka zirashirira bisaba kuringaniza umuriro ukaba uri mu rugero atari mukeya cyane kandi akaba atari na mwinshi cyane kuko iyo ubayemo mwinshi urupapuro ruhita rwumagara kandi rutagomba kuma kandi n'umuriro utabayemo mwinshi cyane ngo ukubabure kuko impapuro zirotsanya cyane nta kantu kabuhariwe se cyangwa kabugenewe ushobora gukoresha udakoresheje intoki ko kuzeguraho yego nta kintu wakoresha utazeguje intoki kuko uba ugomba kurufata hanyuma se iyo umaze kubabura izo mpapuro ukora iki hakurikiraho aba hakurikiyeho kuzigerekeranya no kuzikata ubu tugiye kuzishyira hariya ku meza abantu badushyiramo none bagiyemo munsi ubu ngubu aha ngaha tugeze tugiye kuzirambura neza nitumara kuzirambura dukore kwa kundi nyine tuzibyazamo za zindi nyinshi nk'uko twavuze ni ukuvuga ngo kugira ngo uzikatire icyarimwe ntabwo uba uri bukate urupapuro rumwe rumwe ufata urwo hejuru ukaruzingamo 4 iyo umaze kuruzingamo gutya izi nshuro ugira gutya ugufata hano gutya hejuru ni ukugira ngo uze kubonaho uza kunyuza icyuma ukatire rimwe utagombye kwirirwa uvunika ukata rumwe rumwe urabona ko bahise hazamo design y'ukuntu umuntu ari bukate urupapuro akongera agakatana hano ubwo iyo ukase ukata neza kandi witonze kugira ngo utaza kugenda ukurura urupapuro cyangwa se ukaza kugira urwo usigaza hasi utakase ibi ngibi iyo tubirangije rero duhita dukora icyo bita kore y'impapuro tugahita dutangira gufunga rero isambusa urabona ko za mpapuro uko twazishakaga ariko tuzibonyemo ni ukuvuga ngo haba habonetsemo niba twavuze ko twateganyije kubona isambusa 20 ubu ni 20 nyine tugiye gukora udupande twabonetse twose twabonetsemo ubu hasigaye kugira ngo urabona ko ari impapuro nyine izi ni impapuro tugiye gukora isambusa rero tugiye kugera ku isambusa nyirizina uko bayizinga hanyuma se kore mukoresha yaba ari kore dusanzwe tuzi bakoresha mu nkweto cyangwa n'ibindi bitandukanye oya ntabwo ari kore y'inkweto n'ubundi ni ifarini kuko ibintu byo mu ifarini nibyo nyine byose bikorwa n'ifarini ni ifarini n'amazi tuvanga hanyuma rero tugahita dusigaho hano bigafata ifarini mukoresha ibingane te
biterwa n'impapuro ufite uko zingana nk'ubu nkanga n'inkibiko bitatu biko bitatu by'ifarine birahagije kugira ngo bikuzingire impapuro wakoze icyo ukora urabona uhita ufata gutyo ugasiga ha iyo umaze gusiga hano ucunga kugira ngo hano hepfo hataza kugira kenge gasigara kuko iyo hasigaye ya kenge gahita kinjizamo amavuta kandi amavuta ntago bagomba kwinjira mu isambusa hanyuma isambusa yawe ukashyiramo inyama iyo umaze gushyiramo inyama hano uhita ufunga hanyuma ngize ikibazo aya mazi mukoresha muvanga n'ifarini kugira ngo bitange kore aba ari akazi yaze arakonje amazi akonje amazi akonje akora kore iyo ushyizemo amazi ashyushye birafatana bihita bifatana kandi uba ushaka ko biza kuba wowe ari wowe uraza kubishyiramo bikaza kuba ari bwo bifatana rero dore ubu kwinjizamo intoki gutya ni ukugira ngo ubone neza nanone uko ufunga ya sambusa yawe uyifunge uyu mutwe n'uyu nguyu ufunge hataza kwinjiramo ya mavuta ukongera ugasiga ya kore yawe hano hejuru warangiza gusiga hejuru aha ngaha ugahita umanura gutya ka gapapuro kawe isambusa ikaba irabonetse isambusa irabonetse hanyuma njya ngira ikibazo hari ukuntu ushobora gusanga nk'isambusa inyama zagaze ese biba byatewe n'uko wabifunze nabi ese biba byatewe bimeze gute isambusa cyane zikunda kugaga bitewe n'uko iyo bazi karanze bakazikangana amavuta kandi bagiye kuzifungira mu isambusa mo imbere bituma ya mavuta atuma inyama zigaga n'iyo bazifunze amavuta akinjiramo imbere iyo ziraye bucya zagaze ni ukuvuga ngo mu kuzikaranga nta mavuta dushyiramo dufata ibirungo n'inyama bisanzwe tukabishyira mu isafuriya tugatereka ku ziko tugakaranga ya mazi y'inyama agakamukamo agashiramo n'ay'ibirungo zikumuka tukabona twajya tuzazishyira mu mpapuro twateguye muri izi nyama ndabonamo ibitunguru harimo ibiki harimo ibitunguru tungurusumu poivro poaro sereri na magi turayikoresha ushaka dushyiramo n'agasenda ku bagakunda ariko abatabikunda ukoresha nta rusenda ushyizemo hanyuma se iyo umaze gufunga isambusa ubigenza gute iyo umaze kuzifunga aho basigaye kugira ngo ucamutse amavuta uyashyire ku ziko amavuta namara gushya aho ubona ko yahiye ushyiremo ya sambusa yawe hanyuma ucunga ko uyarura kandi mu kwishyiramo uyishyiramo gutya ubu urabona aho ahangaha tuba twayifungiye uyishyiramo uyubitse gutya kugira ngo nijya kubyimba itaza kuhaga umwuka hahandi wafunze hagafunguka amavuta akajya yakwinjira uyishyiramo yubitse kandi ukayifata gutya mu mbavu kugira ngo uyubikemo umwuka uhita uyibyimbisha hahandi wasize kore naho hahite hafata isambusa yawe ijye wayarura imeze neza hari ukuntu usanga isambusa nk'uko nguko umbwiye ushobora kuba wayifunga wamaze kuyifata gutya hari ukuntu usanga isambusa yagumye n'ubundi gutya yamaze gushya ese ni uko uba washyizemo imbaraga ese ni uko itahuye n'umwuka bimeze gute impamvu cyane ushobora kuyishyiramo gutya igakomeza ikamera uko akenshi baba bayishyize mu mavuta adashyushye iyo ishyize mu mavuta adashyushye kubera ko gutinda mu mavuta irakomeza ikanamba ikamera gutya ariko iyo wayishyize mu mavuta ashyushye ubushyuhe buhita buyifata bugahita buyizamura mwabyiboneye rero ubu noneho tugiye kuyishyira mu mavuta tugiye gushyira isambusa twamaze gukora mwabibonye uko twafashe inyama twashyizemo twabanje gufata urupapuro icyo twita urupapuro iki ngiki tumaze kugifata nibwo twabashije gusigaho kore kugira ngo isambusa nituza kuyifunga neza hataza gusigara umwanya nyuma twaje gushyiramo inyama mwabyiboneye aho inyama zacu twamaze kuzishyiramo ndetse twongera tugafunga wabibonye ko isambusa yabaye isambusa ubu igisigaye ni ukuba twashyira mu mavuta hanyuma tukareba yuko imara gushya so mukurikire turi kumwe ukinjizamo intoki zawe ukazimanura
banza oya banza manure mu hano banza binje seme nakema gutya hanyuma zamure kana gutya aka soka fate Wani ni era yo. Mashaza wapi? Era yo. Koko. Amenje foya. Kamo kora ni hindi tere. Onye rero ubwo twatangiraga dukora ifarini uburyo twayiponze uburyo haje kuvamo amabiye twaje kuyakora neza avamo impapuro mwabyiboneye yuko impapuro ubanza ugashyira mu mavuta kwikarayo ugiye gutekeraho aho hagati imwe n'indi ubasha gushyiramo amavuta kugira ngo bitabasha gufatana kugira ngo nuza kuzifungura bitaza kwanga kurekurana rero mwabibonye ko nyuma yaho twaje kuzana impapuro twazikasemo rwari urupapuro rurerure ndetse zari nyinshi ariko twabashije gukatamo inshuro enye kugira ngo tubone impapuro zikwiriye ndetse zishobora kuba ntoya mu gihe zishobora kuba ntoya cyangwa se zidashobora no kuba nini kugira ngo tubashe gufunga neza isambusa yacu nyuma yaho twamaze gufunga mwabyiboneye twazifunze neza ushyiramo na kore aho kore iba ikozwe na ifarini hamwe n'amazi akonje ndetse twamaze kubifata turabifunga neza ubu ngubu noneho tugiye kugira gute tugiye kuba twabasha gushyira mu mavuta hanyuma mbere yo gushyira mu mavuta hari ibibazo nagize nshaka kukubaza ahanga isambusa hari ukuntu tujya tubona isambusa y'amashaza hagiye tubona isambusa irimo amagi hagiye tubona isambusa irimo ibirayi ese byaba bitandukanye cyangwa se tuvuge wenda nk'impapuro ukoresha birahinduka bimeze gute ubundi urupapuro rubari rumwe igihinduka ni ikijyamo imbere ni ukuvuga ngo niba ari impapuro ari ukuvuga ngo ni amashaza za zindi nyine bashyiramo amashaza n'amashu amashu babanza kuyateka ukwayo nayo n'impapuro bakazikora nk'uko twazikoze noneho zo ntago zo izo bari bushyiremo amashaza za zindi ziba zitambitse zimeze nka capati ntago zo bazikata nk'uko twe zino twazikase zo bakatamo kabiri gusa ntago bakatamo kane bakatamo kabiri hanyuma izo bashyiramo ibirayi n'ubundi bisanzwe bakora impapuro nk'izi ngizi ibirayi barabitobosa bisanzwe bagakatiramo puwaro bagashyiramo urusenda byamara gushya bagasa nk'abanyuzamo akamamiro cyangwa se ikindi niyo wanyuzamo ikiyiko icyangombwa ni uko bicagagurika bikasa nk'ibyegerana barangiza nyine ugakora kore nk'isanzwe ukagenda uzinga nk'uko twazinze dukora isambusa z'inyama naho ugashyiramo inyama ugashyiramo bya birayi cyangwa se ugashyiramo ya mashaza yawe n'amashu ukazinga cyane ko habaho n'amasambusa y'imireti umureti barabanza bakawuteka bamara kuwuteka bagakora urupapuro bagafata wa mureti bagashyiramo indani bagafunga bagateka nk'uko bisanzwe hanyuma nanone wakibaza ese isambusa ikozwe uyu munsi tuvuge ni saa tanu cyangwa se ni saa cyenda turayikoze ese nimba tumaze kuyikora ifite iminsi ingahe tuzavuga ngo iyi sambusa ishobora kuba yacuruzwa ishobora kuba yaribwa mu rugo nta kibazo iragira iminsi ibiri ibiri irangiye se wenda izo wakoze utarazirangiza ushobora kuba wazishyushya ushobora kuzishyushya cyangwa se hari abafite mikoroonde ukazishyiramo ubundi wazishyize neza ufite nka firigo nta kizu ishobora kuba n'iminsi myinshi zayimara kugira ngo ukomeze uzikoreshe ufite firigo uzishyiramo uraziteka zamara guhora ukazipakinga ahantu hadakonje cyane hatari barafu hatanari ubukonje bukeya kugira ngo zikomeze ziri mu ayene wakenera kuzirya ukazivanamo ugashyira muri mikorowondi ugashyushya
ukarya inyama isambusa zawe zikirenze ni iminsi ibiri ushobora kuba wakoresha isambusa yawe itaragira ikibazo itaragaga itarazana umwuka mubi ikimeze neza cyane so reka tujye mu karuhuko turagaruka noneho tureba uburyo ushobora kuba wamaze gushyira mu mavuta ese birafata iminota ingahe ese birasaba umuriro ungana iki ibyo byose turabirebere hamwe ntujye kure ya televiziyo yawe hanyuma none ubu ngubu dutangiye ku mavuta amavuta twamaze kuyashyira ku muriro yashyushye yashyushye cyane ubu none hatahiwe iki agezweho kuzishyiramo tukagizishyiramo dukurikije kwa kundi nyine tugomba kuzishyiramo zubitse kugira ngo isambusa yacu itaza guhita yifungura tukabanzamo hahandi twafungiye kandi kuyishyiramo uyishyiramo unyinyujije ku ruhande urabona ko yishyizemo amavuta yashyushye biba byiza kuko ihita umuriro uyizamura iyo uyishyizemo amavuta atashyushye nibwo bwa bundi usanga ihoberanye yafatanya ahantu hose hahombanye hanyuma iyo umaze kuyishyiramo se bitwara nk'iminota ingahe iminota mike cyane ubu ngubu harahita hakurikiraho guhindura ubu iminota itatu yaba imaze gushya utarahindura iminota itatu yirengeje isambusa iba imaze guhindura ibara itangiye gusa nk'ishirira kandi dushaka ko isambusa zacu zisa neza ndabona irimo irashya vuba vuba ni ukubera ko amavuta aba yashyushye iyo amavuta yashyushye nyine ni ko isambusa imera ihita ishya ubundi urupapuro ruba rwahiye haba hasigaye kugira ngo duhindure kara y'urupapuro ubu noneho ndabona irimo irahindura ibara urahita uhindura iyo yatangiye guhindura ibara munsi urayubura kugira ngo na hahandi hejuru hatageze mu mavuta naho hahindura ibara hase neza ubu amavuta ntabwo yinjiramo imbere amavuta yinjiramo imbere iyo utafunze kwa kundi nyine ufunga isambusa ntuhishe wa mwenge urabona ko ihise isa neza isi itandukana n'uko twayishyizemo isi hanyuma se ndabona iyo uyikuye nko mu mavuta uku nguku isa n'ubundi niko iguma igasa ikomeza igasa iyo uyivanye mu mavuta uku nguku isa niko ikomeza igasa ntabwo ibihindura yongera ngo ihinduke umweru kandi wayivanyemo isa umutuku ndabona bisa neza rwose wakongeramo n'izindi se bitajyaniyemo nta kibazo byagira ntacyo bitera nta kibazo bitwara iyo harimo umwanya ugenda uzishyiramo kubera ko amavuta n'ubundi iyo yashyushye ntabwo ajya asubira inyuma kereka wagabanyije umuriro ndabona bidatinda iminota itatu nayo ni myinshi ibiri itatu hagati y'ibiri n'itatu biba byamaze kubona hagati y'iminota ibiri n'itatu y'amavuta yashyushye iba yamaze guhindura ibara hagezweho kugira ngo uyihindure uyubure no hejuru ahatahinduye kara nawe wahinduye kara ujye watangira rero utangira kwarura isambusa zawe ese ntago bishoboka yuko uramutse uyaruye nabi cyangwa se uyihinduye nabi ushobora gufunguka ushobora nko guhinduza ifurusheti kubera ko agapapuro kaba koroshye ushobora kuyijombuka ipfumura icyo iyo niyo risike ishobora kuzamo ariko ubundi iyo wabaje hasi hamwe tuba twafungiye ntabwo ishobora gufunguka kuko umuriro ukigeraho yakore tuba twashyizemo ihita ifata rwa rupapuro igafatana hanyuma se umwanya inyama isambusa z'inyama umaramo cyangwa se wenda uwo n'uw'ibirayi ni bimwe birangana inyama n'ubundi ziba zahiye n'ibirayi babishyiramo byahiye byose ni ukugira ngo bihindure urupapuro ruhindure ibara gusa ndabibona neza cyane rwose birimo birashya nta kindi wakongeraho wenda icyo nakongeraho ni uko
ibyiza by'isambusa iyo sambusa umuntu amenyereye kuyikora isambusa umuntu yikoreye ayirya yizeye umutekano wayo cyane ko abantu basigaye bavuga ko barya imbwa n'ibitundi dusimba nazi ariko iyo wazikoreye ari zawe wazikoreye wayitekeye uyirya wumva uri fiyeri yo kuyirya wumva nta kibazo ufite ko kuba wayitekeye ari wowe wayikoze umuntu yikoreye igihe cyose akirya yumva anezerewe kuko nta rwikekwe aba afite muri we cyangwa se ngo avuge atekereza aho byakorewe ari bo babikoreye ushije intoki ze biragaragara ko ushobora kuba wakora isambusa mu rugo cyangwa se ukayikora ari nka business uko ubishaka ariko nkanjye nshobora kuba nayikora mu rugo nkayifatisha wenda icyayi cyangwa se ji kini cyayi cyose ushobora gushaka wakoresha isambusa kandi ukayikorera no mu rugo iwawe Nabibonye rero ko isambusa zimaze kuva mu mavuta aho ntago zishiririye ntago twavuga ngo ntago zihiye ahubwo zirahiye neza cyane ndetse zazanye isura y'isambusa hanyuma turagarutse nanone ndagira ngo nkubaze ko zamaze guhindura isura nka gutya wahita uyirya cyangwa hari iminota bifata kugira ngo bitagire ingaruka bikugeraho ku buzima ntacyo bitwara guhita uyirya abenshi bakunda isambusa zishyushye bavuga ko ari nazo ziryoha cyane ni nayo mpamvu ubona usanga nyinshi wajya kugura nko muri alimentation ugasanga baravuze ngo banze iyishyushye iyo ishyushye wumva ifite icyanga kisumbuyeho kuruta uko wayirya ikonje kuko isambusa ishyushye nta kibazo itera iraryoha igira icyanga iyo yahoze nyine abantu benshi ntabwo bakunda kimwe hari abakunda izihoze hari abakunda izishyushye ariko iyishyushye nta gitwara nta ngaruka yindi hanyuma se ikindi kibazo nacyo mbashije kugira ubu ngubu hari ukuntu wenda usanga hari nk'ikintu iyo ugishyize ahantu hashyushye cyita kizana nk'umwuka mubi cyangwa se kikaba cyazana utuntu tw'utuzi cyangwa se iki isambusa nk'uku nguku imaze gushyuha ushobora cyangwa se tumaze kuyiteka ushobora hari wenda ubushyuhe runaka buvuga ngo ushobora gushyira ese ubishyira ahantu hakonje kugira bigumane ubuziranenge bimeze gute ubundi iyo umaze kuziteka nk'uku ushaka kuza kuzibika uzishyira ahantu hisanzuye ukazireka umwuka ukasohokamo hanyuma zamara guhora wa mwuka wamara gushiramo ukaba ari bwo uzibika umwuka w'ubushyuhe washizemo kuko umwuka w'ubushyuhe niwo ujya ubasha gukurura ubugage iyo uhise uzifungiranamo wa mwuka ushobora gutuma zigaga wenda ari abantu bakeneye guhita bazikoresha kandi bakeneye kuzikoresha zishyushye wazifunika ukazibagezaho zigishyushye nta kibazo ziba ziri buhite ziribwa ariko izo kubika ntabwo iyo uhise uzifunika wa mwuka ugarukamo kandi noneho ugatsindagira bwa bushyuhe bugatuma yajya yagaga hari abantu batinya kuba yavuga ngo reka nkore isambusa mu rugo cyangwa se reka nkore capati cyangwa se reka nkore umugati ni izihe mpungenge wamara umuntu utinya ibyo bintu wenda benshi kereka iyo batabashije kuba babizi ariko iyo umuntu abashije kuba abishoboye kubikora kubyikorera biba byiza bimugabanyiriza amadepanse ajya asohora atanga amafaranga ajya kubihaha akenshi ushobora guhaha nk'umugati w'igihumbi umugati w'igihumbi ntiwawukoresha iminsi ibiri ukora umunsi umwe ariko wenda nk'igihumbi ushobora gukoramo ibintu ushobora gukoresha iminsi ibiri kandi ari we wabyikoreye wizeye umutekano wabyo ugashyiramo utwumva ushaka ko tujyamo ukayiryoshya nk'uko wumva ubishaka hanyuma se twasanze murimo murabikora njye nabimenye kandi hano musanzwe mwigisha ese umuntu ashatse kuza kwiga hano kugira ngo abashe kuba yamenya ukuntu ateka izi sambusa cyangwa se ikindi byamusaba igihe kingana iki
ubundi twebwe twigisha mu buryo buri pratique ibyo twiga ntago ari kujya mu mpapuro nukuza ukora isambusa umunsi umwe ushobora kuyikora wenda kubera ko abenshi batinya gushya kubera kuyibabura ushobora kubabura umunsi wa mbere agashya karupfumura ariko umunsi wa kabiri ayikoze nk'inshuro ebyiri rwose isambusa bayayimenye isambusa isa nk'aho ari yo isa nk'igora abantu ariko nabamara impungenge ko isambusa yoroshye iyo umaze kuyimenya ni ikintu cyoroshye cyane kugikora cyane ko nk'amacapati ushobora gutegura capati mu gitondo mugiye ku kazi wabipanze ugazinduka ugategura capati ugakoresha capati ishyushye utarinze kujya kugura zaraye cyangwa se utazi uko bazikoze ibyiza ni ukubyikorera bikugirira umumaro kandi no kubawe bikakugabanyiriza no kudepasa amafaranga menshi mu kujya kubihaha urakoze cyane namwe mwabyiboneye yuko ushobora kuba wakora isambusa mu rugo iwawe ndetse bikagenda neza cyane nta kindi gisigaye ubu ngubu warya mu kanya ndatestingaho sawa murakoze cyane nahanga dusubikiye ikiganiro cyo gukora amasambusa nawe wabasha kuba wakiga ndetse bikagenda neza cyane mwari kumwe nanjye Fabiola ikiganiro nimenya guteka